Ndagusuhuje. Kubera icyo abakire bakomeza gukira cyane, abakene nabo bagakomeza gukena cyane? Byose bitangirira ku kinyoma twabeshywe kuva kera cyane ngo kora cyane bizacamo. None se niba koko ari byo, kubera icyo abakarani n'abayede atari bo bakire ba mbere bari mu gihugu, cyangwa ngo abe aribo bakire ba mbere bari hano ku isi? Njyewe nitwa Leonce Kwizera. Ukuri ni uko isi idahemba ikurikije imbaraga z'umubiri, ahubwo isi iguhemba ikurikije uburyo wubatse butuma ubona amafaranga mu buryo bworoshye. Urugero, umukozi uhingisha isuka akoresha imbaraga nyinshi z'umubiri, agahinga ahantu hato kandi agahembwa amafaranga make. Naho uri buhinga akoresheje imashini ahembwa amafaranga menshi kandi akahinga mu gihe gito. Indi mpamvu ituma abakire bakomeza gukira n'abakene bakarushaho gukena ni uburyo tubaho cyangwa formule dukoresha tubaho. Umukire akoresha umutungo we akawubyaza inyungu, hanyuma amafaranga akuyemo akongera akayashora muri bizinesi akamwungukira andi, ayo akuyemo nayo akayashora muri bizinesi, bigakomeza bityo bityo. Umukene abaho arwana no kuramuka, ibyitwa life survival formula. Ahangaha umukene arabyuka akajya mu kazi, ayo ahembwe akayakoresha, aribyo bita guspendinga, agasubira gukorera andi. Reka turebe ingero ku mpande zombi. Umukire yubaka igipangu gikodeshwa, amafaranga akuyemo akayaguramo moto ikazajya imuverisa. Amafaranga akuye kuri iyo moto akayarundanya, akazayaguramo indi ya kabiri. Umukene, reka dufate urugero rw'umumotari utwara moto ya bosi. Amafaranga akoreye ayishyuramo ibyo akeneye na versement ya bosi, mu gitondo akagaruka mu kazi. Umuyede akorera bosi akamuhemba, agataha, ayo yakoreye akayaryamo, akayishyuramo inzu, ejo mu gitondo akagaruka ku ndege gushaka akazi. None se muri aba bakene bombi twafasheho urugero, ninde uzabasha gukira akarenga kuri wa mubosi ubakodesha igipangu babamo, mu gihe cyose uyu mubosi nta kosa akoze? Hari indi mpamvu rurangiza ituma abakire bakira cyane n'abakene bagakomeza gukena cyane. Ahangaha abakire bubaka sisiteme ituma bakomeza kwinjiza amafaranga no mu gihe basinziriye. Abahanga bakanavuga ko udateze gukira mu gihe cyose utaragera kuri uru rwego. Iyi sisiteme abakire baba barubatse ituma binjiza amafaranga amasaha yose n'iyo baryamye, mu gihe abakene bo binjiza amafaranga ari uko bari gukora gusa. Umuyede, umukarani, umunyonzi n'abandi bose babona amafaranga ari uko bari gukora, nta bundi buryo bafite bwo gukomeza kwinjiza amafaranga batashye bavuye ku kazi. Ariko umukire wubatse sisiteme nka betting, iyo amaze gushyiraho uburyo amakipe akubiye yigira kuryama, maze mugasigara mubetinga. Iyo match irangiye abashya bahiye, we asanga amafaranga y'umuyede n'umumotari yizanye kuri konti ye mu gihe yari asinziriye. Ni nacyo kimwe n'aba bakoze izi mbuga nkoranyambaga bashyizeho uburyo uzajya uzijyaho wishyuye, kabone n'aho bosi yaba yiryamiye. Ahangaha rero amasaha yo gukora y'uwashyizeho sisiteme imwinjiriza ibihe byose ni 24/24, mu gihe undi atarenze amasaha 8 ku munsi, akaba napfa ubusa yabuze akazi. Icyongeyeho kandi, kuri twa tundi duke wabonye wiyushye icyuya, wisanga wadukozeho ukadushyira wa wundi washyizeho sisiteme yiryamiye, binyuze muri betting, kugura mega za WhatsApp na Facebook n'indi mikino y'amahirwe yose, ndetse kandi tutibagiwe no kugura ama airtime yo guhamagara. Mu gusoza iki kiganiro, reka nkubwire ko mu by'ukuri gukora cyane atari byo bizakugira umukire nk'uko babikubeshye. Ahubwo ikizakugira umukire ni uguhitamo uburyo cyangwa formule ugomba gutwaramo ubuzima bwawe. Ikindi kandi, ibyiciro nakoresheje hejuru si byo byiciro by'abakene, nabyifashishije nk'ingero gusa, nta kindi cyari kigamijwe. Nitwa Leonce Kwizera, ibuka gukora subscribe. Hasta la victoria siempre.